wagwana bimeze bite baranshira kuri liste ndi kuri liste nabahe baririmbye baza bahanzi abaswera nafashije yego wigisha intore guhamiriza bwa kikakurusha ntari kuko nufashwa yafasa hey nufashwa yafasa Fabri ntago nkuzi ntuze kuri space zanje umanutse sinkumanura papa uzi ubwo ndajya mameshoninga ke ntago mbazamura ntago mbaz sorry urumva nufasha nufashwa prito yafashwa hey mureke rero gukomeza kuza mwiriza muri iyi mihanda ngurabona ngurumva mutera imbabazi mwabaye ba marira uponyonyo hanyuma rero nkakunda iyi mihanda karumiza bitch mwihenura ku bantu mwica ku bantu mwizamura ku bantu muraho mushaka guhemukira abantu Imana iravuga iti hinganze kandi none Imana iravuga ngo nzabagaragariza imbere y'amaso yacu iracyabangaragariza muricaye ngo mugiye gutuka abantu ngo mutwikire igitaramo kibura abakijyamo hazamo abasinzi nihateye kabiri ati ibyabaye murabizi ko mutabizi tubimenya nyuma mucurika amadarapo turavuga ngo urwango ruraje barabakundira muracurukura abahana location nziza nyagatare nzamamaza mu karere mvukamo nta muntu mvuka izina ntawe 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 mu karere harya bande barakuzi ni aro ni menyera abahanzi bagiye kuririmba bamenye baba DJ ahubwo washakaga yuko bari bajya chini ya urinzi ya kwako bayiko juu kama bendera upo nyonyo aka kanuro na agakunze noneho rero burya njewe yushunguye nkwereka inkumbi nyuma nkakurisha ubwayi muhamehame nundi ni wifuza kugira gute mukomeza muzi urusorongo muzajya mupomoka muzajya mumeneka mugende mumeneke mwongere mumeneke ndaje nikomereze nje kwitukira umuntu witwa Ediman we ndaje mukanya ntimuze kuntangira ngira ngo mwabonye poste yiwe baca umugani ngukize inkuba arayiganira Maurice nze sinkumanyi ntago nakuzamura muri space yanjye thank you wikwirirwa uzamura rwose agatoki mbe Bria uraho nakuvuga wasaraye dadu ese bitewe nisa naguhamagaye fone yawe irasimbuka ndashaka kumenyesha yuko nashyize nteramo code kuko nari ngiye gusettinga ku live kuri Instagram nahangaha ubu ni no kuri Instagram cyane ndahamanitse kuko iyo nshaka kubukoza umuntu settinga live na Instagram kubukoza ndese kandi ninde uwitwa Ediman yancashwa Ediman ni incashwa y'imbobo iri aho ngaho yarongowe muri Canada umugore yitwaye muri Canada nakantu kakoraga kuri Prime TV reka nyivugeho yego Ediman urareba uyu Samo muri Zubi Comedy yari yamamaje yego tunamutoresha umva se ukuntu tunamushyigikire si byo Samo si urubyiruko ni urubyiruko tumushyigikire vraiment umva rero Ediman ukuntu yagiye ku rukuta rwiwe rwa Twitter arandika ngo breaking news ngo baca umugani ngo hari ibara ritabera ashyiraho utudomo azani ifoto ya Samu uyu wo muri Zubi Comedy yamamaza uri kumva iriho imigabo n'imigambi yiwe arandika ngo uyu ninde wamushutse ko mu nteko shinga amategeko y'igihugu cyacu habera byenda gusetsa akabazo ubundi mu migabo n'imigambi afitiye abanyarwanda niyihe koko cyangwa ni kwa kundi ubyuka ukumva yuko ukeneye gutesha abantu umwanya wabo ashyiraho akabazo yabyanditse se yashyizeho n'ifoto ya Samu yego cyane
arongera agira ati ni hagira umbwira iyi ngirwa komedi ikivuga izatumarira ikizatumarira ukuyemo gutwenza abantu kuko nabyo ntabyo nabonye atabibasha ashyira akantu ko kwimyoza kagasuzugura iyi twita nge narayibonye jyewe buretse gato mbanze njyewe nibariza abantu jyewe mva nkubwire buri muntu hano wese afite ibintu imana yagiye imuteganyiriza cyane rwose sibyo niba umuntu uhonyine no kuba barakiriye kandidatire yiwe nuko yari yujuje ibisabwa cyane burya tujuje ibisabwa ntabwo bayakira ntibanamushyiramo rwose kubera iki ko buri muntu hano buri wese mbizi neza yuko buri muntu wese uranga aba afite ibibazo ko nta muntu utagira ibibazo ujya kwikorera ibya mugenzi wawe ukumva yuko mutega abantu iminsi cyo koza ikintu nkundira imana nuko mutega abantu iminsi aho mwayibategeye akaba ariho mwebwe ewana igihe mwabahaye ibashibukanira igihe kizababwira kuko kiratubwira noneho namwe banyarwanda by'umwihariko urubyiruko akazuba kakanya edima niba edima arongowe akagenda uba siyo mpamvu mvuze ngo ukize inkuba arayiganira uba kakanya uyu edima narongowe muri Canada uri kumva aka kanya mu by'ukuri aribagiwe ku buryo agomba gukora tweet nk'iriya uyu ni urubyiruko sibyo Sam ahagarariye urubyiruko nta nubwo ahagarariye igihugu cyose biriya bintu yakoze ni na byiza ni ukutwereka ko tugomba kwitinyuka cyane rwose ukumva yuko hari ibyo ushoboye nimba urubyiruko umwe mu rubyiruko yaratinyutse nimba izo komedi atanazibashijeho ukaba warazishoboye da reka tubyemere ni gute Edman yicara akihandagaza agakora tweet nk'iriya na icya mbere yari umunyamakuru kuri iyo televiziyo ya printingaga impapuro ntumbaze none nimumbwire kugira ngo yicare avuge umuntu w'urubyiruko witinyutse akavuga ati reka mpaguruke ngende mvugire urubyiruko by'umwihariko abanyempano hari ibibazo bagiye bafite bigiye bitandukanye uyu yarangiza agakora tweet nk'iriya atukana Edima ntabwo tubyibagiwe yuko warongoye muri Canada ese ukiri naha uri ninaha mu Rwanda ubundi mu by'ukuri tubwizanye ukuri kuki nimba ufite mwene nyoko kuki utamubwiye ngo abe ari we ugenda da ngo twumve iyo migabo n'imigambi yiwe nimba samu komisiyo y'amatora yararebye akabona yujuje ibisabwa mu by'ukuri ikamutoranya akajya mu bantu 31 bari mu guhatana bazakuramo babiri niba udashyigikiye umuntu byiza wanakwicecekera Edma cyangwa ukazima kuko abanyarwanda nababonye iyo umuntu abatwaye ababembereje bidashobora gukunda byiza wakwicecekera ntabwo yagusabye ngo unamushyigikire dayere wamushyigikira utamushyigikira ukabyihorera ariko jyewe iriya tweet narayibonye numva intego babashe ndavuga gute umuntu ashobora gucumura intege bene kano kage gute koko gute mu by'ukuri umuntu mugatangira mukamwanjama mukagira gute Edman niwe kwicara agakora tweet nk'iriya aho kushyigikira umuntu akitukora biriya iyo Canada urimo se this way tuzani zawe ntari nge nuko utaranyurira nuko utaranyura ngo nzakurize icyuma kirimo umuriro njyewe Jihad nagukorera space wa mugabo ariko ibingibi byo bibaza tweet bamwe mwarayibonye njyewe nari nzi ko Edman ari umuntu rwose ariko ndebera ni umuntu ufite ibintu by'urwango afite umutima mubi none se ubwo wirisoweho ndakuzana kuko ndakuzi ariko abandi bo ntabo nzi rwose mujye mumbabara abantu ntazi nimukirwe mwibwira yuko mushobora kuza hano njyewe ntago mbazi frema ntago mbazi ndibaza tweet mwarayibonye mwese hano mukoresha twitter umuntu akicara akajya gucumura intege bene kariya kageni akicara akajya kwandika noses
ariko icyo nkundira Imana Edima izakwerekana. Ubwo rero ugeze muri Canada bajya bavuga ngo ukize inkuba arayiganira, utangiye kwihenura. Ariko mwagenze gake, mwakwitonze, mwatuje, tugaturana muri iyi mihanda. Buri muntu wese ko afite ibyo ibigomba kumubeshaho, ni buri muntu wese ko afite inzira ze. Wowe ujya kurongorwa ninde wavuze? Ninde wavuze? Tuzani zawe hano i Kigali wirirwagamo. Ntabwo izawe tuzizi ko n'umugore nyuma kaza kukugarura. Izawe zose ntizifitwe. Edimani watuje. Watuje ko nawe Canada yagukaraze. Ahubwo wari ugiye no gutoragura amashashi muri Canada, nuko ataba hariyo byose biba ari boro. Umugore ntiyaguturumbuye mu nzu, akaguta hanze. Nyuma ugakomeza kubwerabwira aho ngaho akongera akakugarura. Turi umugabo w'ingaruka mu rugo. Warangiza ukaza umuntu aramaze aritinyutse yigiriye icyizere uraje. Narumiwe buryo. Wiriso ngo ngo iki da? Wiriso nawe yabaye muri Canada mba nibagiwe. Biba byansobye. Agahinde. Yo. Ni fresh. Meze neza. Yego. Na Brianna meze neza. Uyu meze neza nange neza. Sinzi ko abantu bamaze kumumenya. Gushyize twamuvuzeho abantu bagira ngo ni ukumwanka cyangwa ni ukugira. Tama ifitiye ikibazo ibintu byo byose biba biri muri negative. Noneho sinzi niba bashaka gutwika, sinzi niba bashaka attention, ntabyo nzi. Kuko ni mpari yabashaka tuzajya tuyimuha. Iyo nayo. Kuko ubushize sinzi niba warabonye wa murokore yiteguriye igitaramo muri arena. Araza arandika ngo yipashije muri efu ibiki n'ibiki. Kandi byarangiye iyo arena yujuje. Yujuje none hahita maramara avuga ngo yarashaka gutwika ngo ni ngo kuriya ngo ni kumutwikira. Yee! Wanikira gute uri kunsenya. Uri kubwira abantu ati umuntu ahubwo ugiye. Wowe uri kubuza abantu kujya mu gitaramo cye. Bamara kujyayo bagukosheje soni ngo uri kumutwikira. Nje wanyemeza kuri kunwikira gute uri kuntesha gakiro. Yegora. Urumva uri ya mutipe n'ukuri ibintu akora nje sinzi niba hari ubwenga bitwa niba arinjije sinzi nyene ibintu biri mu bwonko bwe kuko iyo tweet warayibonye ari kuvuga kuri uriya wiyamamaje ku rwego rw'urugo. Naramwandikiye ndamutuka. Namandi kuko niba Samu yafashe icyemezo akavuga ati yego guhagararira urubyiruko cyane rwose. En plus ni umujene uziko nanatunguye ejo bundi kuri live ya Arisu davuze umuntu wavutse 98 agatinyuka akigirira icyizere akavuga ati rwose nk'urubyiruko reka ngende kandi we numvise n'intego ye avuga ati buriya umu influencer niwe ubu ufite n'amahirwe menshi yo kugera kuri urwo rubyiruko rukamubwira ibyo rukeneye rukajya kuruserukira nyine nago rusanzwe runakuza pana bya bindi wumva ngo umuntu ngo yatowe ngo aguserukire utanamuzi ntanu muzahurira ntaha mbese nyine we ntago ubu mwiyumvamo nk'umuntu uguserukira ariko nkuriya first of all n'umujene ukiri muto cyane 98 umuntu wavuze 98 ni umuntu muto cyane. Ni muto ariko nyine ubona ko afite n'ibitekerezo. Ikindi nacyo ahura n'abandi bajene benshi. Like ni umu influencer ahura n'urundi rubyiruko rwinshi ku buryo n'ibyo bitekerezo biroroshye ingene bimugeraho
ninge nabyumva kuko numva nyine aba ni muri rugo rubyiruko rero umuntu aritinyutse ayigira icyo kizere nabandi barakimubonyemo ariko wewe byarakunaniye ubuzima bwawe bwonyine burimo kabaza yego ukajya kuvuga ngo yipashije muremure ngo ninde wamutora ngo niba utazamutora kwanza niba utazamutora niba udashaka kumushyigikira mureke reke kumuca intege kandi ikindi mwibuke neza yuko nta nubwo urubyiruko ari rwo ruzatora hazatora inteko y'urubyiruko aho yakamushyigikiye ni ukuri nk'urubyiruko abantu muri hano mujye mumva baramubwira yarangiza akazamuka akaza ngo imigabo n'imigambi azageza ku bantu niyihe kandi ari no kuyisoma redi ari kuyibona akaze kuyimugezaho amusange mu nzu zo kuyimugezaho aranayibona kuri foto ye yiwe biriho uri kumva rero abanyarwanda hano mana njyewe reka mbabwire njyene narabuze n'umwanya wo gukora live na space abantu hano mufite inzangano zidafite iyo ziva n'iyo zijya nimba udashaka gusohora mu nzu ukomonganira Vancouver izawe zose twarazikurikiranye wama Vancouver ukuntu ihenda ariko bavuga abantu mutuye muri Vancouver mumbwire urangije urabwerabwera ugaruka Montreal gusaba imbabazi umugore arakubabarira ubayeho nk'umugabo w'inganzwa jya uceceka ikibazo cyawe simwamushaka ko muza umuntu akadrapa izanyu ntaribi izo mu Rwanda zo tube tuzicecetse ubushize yakoze inkuru kuri Davis D aravuga ngo Davis D ahinda ngo yagwaye depression ngo yaratorongeye ngo ubuzima bwaramunaniye ngo ibikine bro aramusebya bya bintu byo gusebya uri kumva ndangije nge ndavuga nti rero ntago umuntu yafata umuntu uzi umuntu w'ifite ngo amusebye uko nguko kandi ndabaza Davis ese Davis uriya mutipe ari kugutwika niko mutwika aravuga bro ni izina ry'Imana nkubwije ukuri kiriya kigoryi nanacyandikiye kinsaba imbabazi urumva noneho mu nyuma ndavuga se uyu mujama ni gute ushobora kuza ugaharabika umuntu bigeze ngaho ngo uri gutwika ngo uri gushaka attention icyo nzi cyo nta n'amafaranga bikuramo ndabizi aya matwita akora nta n'ifaranga nta n'igiceri cya cyuma akuramo noneke umumarira iki kuba afata abantu akabasebya kuriya yabona umuntu yitereye intambwe we aza muri negative buri gihe aza muri ibintu byiwe byose biba biri muri negative gusa nta kintu kizima yigera abona ku wundi so Edman mu bantu b'imbwa urimo imbwa se zivugwa ni ukuri mwa banyarwanda umuntu nimba udashaka gushyigikira umuntu nimba udashaka gusapotinga umuntu mu buryo bumwe cyangwa ubundi byibura ibyo kumuca intege byihorere no kubona yuko ibyo yagiyemo ngo nta mumaro bifite ubona nimba utabyumva hari ababyumva kandi tubonera ibintu kimwe tukabifata mu buryo butandukanye ariko ubwo si uburyo nshobora kurisipekitinga njyewe bwo gukomeza gutuma wangisha umuntu abandi ukazana ibi ngo ubusembwa azageze wowe wabageza kucyo ariko Edma wowe nkubaze ikibazo kimwe ubwe nacyo yigejeje yarakigeza kuba yegura wowe ubwawe kwiyamamaza watangiye amatora yakunyuzeho ko ari menshi nawe ubizi neza ko ukuze cyangwa icyo ufite ni uko wavuye mu rubyiruko utakira urubyiruko umaze gusaza rero urubyiruko turashaka Sam ndetse n'abandi nka bagenzi be bumva ibibazo byacu bakaza no gukemura ibibazo urubyiruko ruba rufite by'umwihariko kandi wumve ko ibibazo by'urubyiruko hari impano urubyiruko zitandukanye bagiye bafite akeneye kuzumva kandi by'umwihariko ari mu kintu kijyanye n'ubuhanzi uri kumva ari gushaka iterambere ry'urubyiruko wowe rero wagiye kubwerabwera Vancouver dukureho induru
ureke buri mukandida wese wiyamamaje turamushyigikiye inteko itora kuri 13 bazaduha abantu babiri uri kumva bazaduha abantu babiri reba nuko ingene yahise anafobya n'impano ye anafobya impano ye ngo abantu ngo kuko nabyo nabonye atabibasha ngo nabyo ntaga bishoboye ariko edima man ariko ye ukizi kubarayiganira ko ariko giya uzimpamvi babikora nuko yabonye ko abikora akagira akabona abantu ko nyine abantu birabara kumusubiza nyine akabona yatwite cyane rwose Sam na bagenzi be turabashyigikiye Imana nidufasha isha Allah munga kipend muri 31 hagomba kuvamo babiri Sam na za kurubyiruko tuzaba dutomboye umva tuzaba dutomboye rwose ariko rero ayo matiku yawe saye dimani wancashwa we y'umugabo ese ubundi kukuze wavuye mu matiku tasoni oya ngiye kugusomera ibintu yanditse ubushize mbabari guhaguruka tukavuga abantu bakavuga ngo ngikingi iki yewe se mana ndakubwiye ngo genera narebye iyo tweet ndamureba ndavuga ati uyu ni edimani nzi uyu niwe koko utinye kugakora poste nkingi acu umuntu intege hey edima uretse naho naho da ubwo ararugeze Canada urumva yuko dukenera rakabye ko tuvugira wowe uri kubwerabwera aho ngaho guma musawe na nubwo tukitayeho arumva yaragafashe wadagikeneye abantu n'ukuri nimudakeneye gusapotinga umuntu ikomereze rwose wihorere wicecekere cyane icecekere iturize we aricaye iyo tweet abantu benshi bari kunyandikira ngo iyo tweet ivuga gute n'uyu mwana ngo ni Sam w'urubyiruko uyoboye ya groupe yitwa Zubi Comment murabizi ko yiyamamarije kuba umudepite wigenga ahagarariye urubyiruko urumva yaraje aravuga ngo baca umugani ngo hari ibara ritabera namwe mumbwire ngo uyu ninde wamushutse ko mu nteko ishinga amategeko y'igihugu cyacu habera byenda gusetsa ngo ubundi imigabo n'imigambi afitiye abanyarwanda niyo wandika urubyiruko kuko ntagahagarara abanyarwanda bose mu bantu hagarariye nturimo edima wowe urashaje uri mukuru ngo afitiye abanyarwanda ngo koko cyangwa ni kwa kundi ubyo kukumva ukeneye gutesha abantu umwanya wabo uwuhe mwanya se ufite ko nawo kwitaho wakunaniye nihagira umbwirira yingirwa komedi ibaze sha ikivuga izatumarira ukuyemo gutwenza abantu kuko nabyo nabonye atabibasha namwe mu by'ukuri kw'Imana ni mu mbwizi ukuri umuntu ushobora gukora tweet nk'iyi Sam yari yamamaje aragenda komisiyo y'igihugu y'amatora yemera kandidatire yiwe wowe urinda ubundi ngubaze Edima ushinzwe iki muri komisiyo y'amatora uretse kwirwa ubwerabwira aho ngaho muri Motari ushinzwe iki koko cyangwa icyari wagize nuko abonye waravuye mu rubyiruko kuko nta kintu wazamutuma ngo azakuvuganire ntacyo kuko urubyiruko aruvuyemo already urakuze warengeje imyaka y'urubyiruko cyangwa nuko byakugendanye ukaba nawe utarabashije kuza kwiyamamaza cye narumiwe umva kwiyamamaza cye narumiwe n'ukuri ariko mumbwire namwe umuntu yaratinyutse araza ariyamamaza uri kumva komisiyo y'igihugu y'amatora yemera kandidatire yiwe ubu bari mu kusenga abona ko yujuje ibisabwa uri kumva ubu bari muri kampeni bari kugenda bavuga imigabo n'imigambi imbere y'inteko y'urubyiruko muri buri karere none wowe Edima wowe uraho ngaho muri Canada uraho ngaho urumva yuko ura
Ongera kati urubyiruko ruge nk'urubyiruko mugenzi we yakagombye kuba ari we yafashe ya mbere mu kumwamamaza yakabaye wa mbere mu kumushyigikira kabone niyo nabo yaba atari n'urubyiruko yavuga ati wawe ubyibura umwana aratinyutse uri kumva none se ikizere ufite n'icyo kujya kuri Twitter ngewe reka mbabwire ibyo nashoboye umuntu nzi neza yuko ababishoboye kanje sinabyiviramo no kuyobora no kwiyobora nanjye byarananiye sinabivamo pe buriya mbabwire icyo udashoboye umuntu abagishoboye sibyo naho umuntu aba ari aho ngaho ari kubwerabwera muri iyi mihanda yabuze uwagwaho igiti kiguye cyose aragipanda kuko adashobora kugitondagira kigihagaze yarangiza akaza kubwerabwira aha ngaha ngo ubundi imigabo n'imigambi ufite niyi umva nkubwire Edima jya usubya shai koko ukize inkuba arayi kandi ubu ngubu bikiri mu Rwanda ubu mubwiye yego turagere icyo mba ntashaka ni nk'icyo ngicyo nimba umuntu utamushyigikiye icecekere rwose sha Imana irahari muri 31 n'ubundi bazakuramo babiri nagira amahirwe bazamushyiramo n'ibinanga nabwo kandi azongere yamamaza umwaka utakora cyari muto imyaka itanu si myinshi ongeraho ko yavutse 98 kandi Edman uyu ngo ni Samu yavutse 98 wowe wari uri aho ngaho uri kubwerabwera ukuze ureze yavuye mu myaka yarengeje imyaka y'ubukure hanyuma rero ndashaka kubamenyesha abantu banyikoreye ngo naje kuvuga kuri space ubwo nje kubivugira hano kugira ngo bive mu matamatama ngo naje kuvugira kuri space ngo fatanya ngo n'abanzi babo nta njyewe nta mwanzi ngira nta munyangire ngira ngo tuvuga kuri space yari yahuruje igihugu cyose bamwe ntibanayigiyemo batanavugishijwe so mukomeza rero mubihe bisanga na jihadi koko ngo ajye kuvugana n'abanzi navuze uko mbyumva ibizabarenga uzatinyuka byibura n'iminota nk'itanu akaza kakora space cyangwa Instagram live nzamwitaba nanjye kuri next live kuko nge nta munyangire ngira abantu banzi baranze iby'abanzi mufite ariko mufite abanzira ariko muyoboye izihe minisiteri cyangwa muyoboye ikihe gihugu uraza ugafungura Twitter cyangwa Instagram live ukumva yuko alo ngo jihadi yafatanije n'abanzi ngo kugira gute ngwengo wamwumvise jihadi ngwengo jihadi wamwumvise alor njyewe mvuga ibyo nshaka umva mfite imyaka y'ubukure nkoze amakosa bamfunga nta n'uwo utaha mu zuru rye nta n'uwo ntahiriwe umva nshuti zanjye nta munyangire ngira ubwo nabonye duhita ngo umuntu yumva nimba yanga ubundi ngo ubundi nawe ahita amwaka nacyo rero icyo mbakundira reka mbabwire njye nta munyangire njye iyo nanze umuntu ndamwiyangira ku giti cyanjye yego ubu mwibwira yuko njyewe nzi gutura mu nzigo reka iyo niyangiye umuntu ndamwanga vis-a-vis kanabimumenyesha kandi bikanamugeraho naho kuvuga ngo urabona ahubwo njyewe sinibaza urabona yifatanije n'abanzi isa ubwo utwo dufite mesaje twangezeho ndavuga oke ntaribi ntacyo narabumve ndababona rero mbatangariza ikintu gikurikira cyangwa se mbafungura imitima nimumeneke nze tumenagurane uva interineti mba gifite y'ukwezi alor umunwa kuvuga kundi no stopura nasubiza ntakumva ngo na jihadi hari n'abandi bavuzemo hano nashaka kumeshoninga ntagira ibyo mbakuririza ngo na jihadi ngo ifatanye ngo n'abanzi we ntasoni gutese ntago no nge nta munyangire ngira niba ufite abanzi ubundi iyo ufite abanzi urabyimenyera njyewe ibyo simbizi ubundi ariko ubundi mbabazi abantu babanga muyoboye iyihe minisiteri cyangwa muyoboye ikihe gihugu mu by'ukuri hanyuma
ndibaza uwitwa Edman mu mumpera iyo message ariko mumubwire muti rwose baho utanduranya ni byiza kunega ikintu ariko nanone uzi gufata umuntu ukaba ugapfobya ese ubundi mbaza ese umuntu azajya byuka njyewe nta kintu muzanye ndika abanyarwanda batasomye mwanditse nibyo muta nibyo nibitabaho mwarabyanditse ariko ndakumenyesha ikintu kimwe sindi caguwa harya muravuga ngo abantu barabatuka ngo bakaninjira mu miryango yanyu nje nzajya ninjira no mu buvivi n'ubuvivure kuko umwana w'ikigo rya tukisha nyina kwa kundi ngo nuka ku giti cyanjye ngo ninjye wizanye ngo nushyiremo famiye zanjye ndaziperereza ngomba njyewe njya no kukurega ku mukuru w'umudugudu n'umukuru w'isi bakakumenya ko hari ngo ngwiki nane mwanya wa famiye zawe ego ndaziperereza ngo ngwiki ngo yanutse ku babyeyi ariko jye murasetsa hari akantu uzenya nabonye abantu bavuga ngo kubera iki ikindi noneho mpite mbafungura hano mfite uburenganzira bwo kwatendinga space shaka na Instagram ushaka ubwo rero njya kubona nkabona nibereye muri space runaka ngo ndebera we ngo jye hatari hano hantu ngo Yesu we ngo yego komana ngo nawe sari hano ese ubu mbanye uri hehe ubu uri mu cyumba cy'amasengesho cyangwa nawe uri muri iyo space fihadi akaduraga kanjye k'umutuku kanenze nkakubitaho nkajya kuzamuka kuri any space yose ibera aha muri iyi mihanda muzayimbonaho nimbishaka ngo yego tere we ngo arahari we ngo Yesu we ngo nawe yatendiga ibi space ese uburi heda uburi ngo mana we ngo yego ngo ndumiwe koko ngo umwefiri wese amuzima umunyabyaha yiruka ntakimwindikana Influencer, narakubyaye urabo umwe influencer ufite mu wa mbere ni mama wawe nge njahantu ushaka my dear ngo Yesu we ngo ari hano ngo ari kwatendinga ngo izi space we ngo yebaba we ngo ndatitiye we ngo muramubonye ngo dore ngo yuko tari fotoye ngo dore konte ye ngiyi ngo yicaye yo ngo yebaba we ngo muri sinarumiwe injaswa zo muri iyi mihanda nubura gushaka ukuntu mubaho ngemba ndi kwibwirabwira niyumvira ibintu muri iyi mihanda umva habe specific ibyiza habe specific ibibi nimbona ninjyaho iriho nzagendamo ngenda na konte yanjye jyewe burya ngira imwe ubwo rero aho uzansanga uzumve ko mbicaye ariko ubundi mbaza umbona wowe uri hehe umbona uri ubwo nagiye kumva utu voice ngo mwabonye tuyatse ko ari muri seria space ngo yebaba wowe wambonye uri wakoresheje drone ra iwa uricara ufite drone abantu bigize abapolisi babandi wagira ngo nibo bashinzwe ese ubwo nukora ako kazi polisi y'u Rwanda izakora iki da nayo ariko nta nubwo igibuza abantu kwigira mu uretse ko nayo rwose buri muntu afite ubure umva umukandida wacu twese n'umwe mwitonde umukandida wacu twese n'umwe mwitonde mfite uburenganzira bwose busesuye bwo kwatendinga ngiye kubona umuntu araza umuntu yaraje ngumva rero jihadi ngo uri mu Rwanda ngo nkizi space ngo ntukazijyemo alo nzazijyamo nimbura amayinite ntazo nzajyamo bite byanjye twibukiranye utazigiyemo ngo wumve ibivugirwamo wamenya iyi bintu bigeze gusa yegora namenya iyi bintu biva n'ibijya ari ibi mufite intara muzirikana yuko umukandida wacu twese ari umwe mwitonde munyitondeshe munyitondeho kuko ariko
mara muje mara ubu hari ubugemba numwe ubwo rero nzajya mbareba gutya mbacishe mijisho mbihorere ariko ninzajya mbabonera umwanya nze nze oi umwe wamarira se wabigeze uwamarira ego waje nazivuze nuvuga izina simbashaka uwamarira aragira ati ariko bana Wilson nawe rero uzagituma subira ibintu navuze kandi nabivuze uwamarira aragira ati uwamarira aragira ati ndirimba indirimbo mbere abandi bazikore na campaign yaratangiye ninkora igitaramo ntanga ifoto urankurikiye mbure mu turere mu ntara campaign yabereyemo none nibajya no mu karere mvukamo mu burasirazuba iyo mbure no mu kagari no ku rwego n'urwego rw'umurenge ruri kwamamaza umukandida mburemo koko agahamagara ati mbwira abahanzi bari baje aho ngaho daba naba naba abo ngabo harimo abo nafashije ubu koko nakoze iki gituma nashobora gutumirwa nyine ntago bakuzi nta nubwo uruzuza ibisabwa ntago babatumira n'importe qui no none se umuntu agomba gukora ibituma abantu baba dice ngo barira iyo post yanjye bayibonye right najye kwamamaza abandi nago twamenye ibyabaye ubwo rero umva ntazi ibyabereye umva rero Nyagatare bahavuye ejo mutegereze muzindi ntara ko bazabatumira ubundi muwe mwihanganye ariko araho nyine amarira ni menshi ubu noneho kuvuga ngo abantu bo mu mihanda barakwanga abo mu turere barakuzi ariko mushuti wangu ari kuzenguruka ibihugu kutambwiye ari kubizenguruka kabisa bikaba kuri barondera ibikeri sinzi ahantu nazikandagiye ubwo rero nimugerageze mutuze mwicare ku gasonga bugari ibyamarira muri iyi mihanda mube mutubabariye uri kumva icyo kuzana ko tutazi ibyabaye kandi tubizi ubwo waba utabizi ukajya ibyo bitangaza tubera Kigali raya nta muntu uzakora ibitangaza muri iyi mihanda ngo tuvuge ngo habaye ibitangaza twabisomye twumvise ko byabereye Kigali raya mutubabarire vurema desori ku ntasoni ngo ni njye ufite indirimbo nakoze mbere se kugenda mbere niko kugerayo ja oya umva ibitangaza umuntu uzi ko byabereye Kigali raya nambabarire ubwo iyo utazi ibintu byabaye se ubujyahe ubwo nyine muri make nawe aracyayicurangira akayiyumvira ati sinzi ibyabaye nanjye ubwo habaye bityo ati bari muri kampeni yatangiye ariko nja wowe uziranye muri iyi mihanda yihangana azapfe kujya gutora nta kindi nicyo tumusabye ibindi awi ngo none se cyangwa wowe uzarira muri iyi mihanda ryari ndira amarira yashize mu mutwe uzategereze uwa mbere azaba uwa nyuma rata Cedric uwa mbere azaba uwa nyuma ngo abana ngo beje ubundi ngo baransuzuguye ngo urasuzugurirwa naho uvuka ntabwo baba babazi abashu mujye mwihangana mupfuniremo mupfire muri Nyagasani anyways icya mbere nababwira njyewe reka nigendere ndabyuka njya kubwerabwera mu isibo nzinduka yarubika nzinduka niruka nkajya kubwerabwera muri iyi mihanda aho abantu birirwa baza batera imbabazi aha ngagiye mu mbabare mureke mbabwire njyewe rwose kuzana amarira yanyu mwaba icyambere